Mu buzima bwo kugira icyizere cyo kubaho, ubugeni n’ubuhanzi niyo soko y’ibitekerezo bihindura amateka y’ubuzima. Mu isi yo kwishakamo ibisubizo ni wo tetatuye, umukobwa ufite inzozi zo kuba umunyamideli. Uyu mukobwa yakuze yifuza guhanga udushya ku buryo yibonaga agira uruhare mu gutanga ubutumwa bufasha umuryango mugari akoresheje ibihangano bye. Urugendo rwe rwamworoheye nubwo yakuriye mu muryango mugari utanga amahirwe angana kuri bose. Tete yahuye n'imbogamizi nyinshi by'umwihariko kutagira ibikoresho bihagije byo kumufasha kugira inzozi zimama. Tete yarabizi ko ashaka kurema ubwiza bw'imyenda by'umwihariko bitari ukuberwa gusa, ahubwo bifite n'ubutumwa butanga kugira ngo azakore itandukaniro mu ruganda rw'ubudozi n'imideli. Imurikamideli ngarukamwaka PVC Fashion Show rizwiho gukangura intekerezo z'abanyamideli bato bagatekereza mu buryo bwagutse kandi butanga ubutumwa. Insanganyamatsiko yaryo y'umwaka igira iti Then What? Ni iki gikurikira? Yamuteye imbaraga zo kwibaza ku musaruro we mu buryo burambye bituma yumva ko ari cyo gihe cyo kumurika impano imwishema. Tete yatekereje ko icyo ari cyo gihe akwiye gutekereza kure cyane hashoboka, nuko yizera ko nta kintu cy'ingenzi mu buzima kiruta kuba watekereza ikintu kandi ukanagishyira mu bikorwa. Bityo yizera ko igitekerezo ari cyo tangiriro rya buri kimwe cyose umuntu aba ashaka gukora mu buzima. Iki ni cyo gitekerezo cye. Iyo ushaka ikintu wakirwanirira kandi ukagiharanira, ibyo bituma uca muri buri nzira yose ubona ishoboka kugira ngo ugere ku nzozi zawe. Ese inzozi ni iki? Tete yizera ko inzozi ari ikintu wiyumvamo kitagira umupaka, bitewe n'uko nta na rimwe umuntu ajya arekera kugira ibyifuzo bw'ibyo yifuza kugeraho mu buzima. Nuko yatangiye guharanira gushyira ize mu bikorwa. Ubudozi. Ubudozi burimo ibintu byinshi biruta ibyo tubona hafi yacu bidukikije. Kuba utabona ibintu cyangwa utabizi ntibisobanuye ko bitabaho, ahubwo nicyo gihe cyo kubishaka ukabimenya. Igiciro cyo kugira icyizere mu buzima ni ukumenya icyo ushaka kuko biguha impamvu yo kubaho. Tete yatangiye urugendo rwahindura ubuzima bwe ari mu bwoko bw'umwambaro utagamije kugira ubwiza bubereye amaso byonyine, ahubwo butanga n'ubutumwa bwahindura imibereho y'abantu. Nyuma yo guhishusha igitekerezo cye, amatsiko yarashize yumvamo ubushobozi bwo kugera kure, bityo inzozi ze zo gutanga umusanzu nk'urubyiruko yifashishije imideli ye akomeje guharanira kuzikabya. Mu buzima kubaho nta ntego ufite ni nko kubaho nk'ivazi iteretse ahantu hatagira ikintu na kimwe cyihagera, kuko ihoraho kugeza igihe uzayihakurira igakoreshwa icyo yagenewe. Nawe ushobora kumera nka Teta. Ese iyo ukoze ikintu ukakigeraho ni iki gikurikira? Ese iyo wize ugasoza ni iki gikurikira? Ese ko nshyize igitekerezo cyanjye mu bikorwa ni iki gikurikiraho? Nicyo genga ibitekerezo byawe ubikoreshe icyo byagenewe. Nicyo genga inzozi zawe zikanguke. Nicyo genga isi kumenye. Nicyo genga tubigaragaze. Then what? Yewe Rwanda, turi abana bawe. Icyo tugushakaho ni ukudutega amatwi, ukatwumva, hanyuma natwe udusaba ibikorwa. Then what?